Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Market. Ya, nk'uko mubimenyereye tubagezaho imitungo itimukanwa tuba tugurisha tunakodesha. Kuri iyi nshuro rero tubazaniye ikibanza cyiza cyane kiri hano i Nyamirambo, hano i Nyamirambo ahazwi nko mu Miduha cyangwa se mu Rugarama, aho uba witegeye umujyi cyangwa se Rebero, haruguru gato cyane y'umurenge wa Nyamirambo, haruguru gato cyane y'umurenge wa Nyamirambo. Tukaba tugiye kuhabereka ikibanza cyiza, ikibanza cyiza cyane kinini kigurishwa kandi amafaranga makeya. Kugira ngo murakibona, kino kibanza cyegeranye n'ikigo cy'amashuri. Iyi clôture mureba hirya iyi ni mu kigo cy'amashuri cya Ecole Primaire Rugarama. Iki kibanza rero kirashaka amafaranga makeya cyane kandi kirimo ibibanza bitatu, ugendeye ku bibanza ubu ngubu bisigaye biri obligé cyangwa se bisigaye byemewe byo guturamo. Haba harimo ibibanza bitatu kubera ko gifite metero kare 960, hafi 1000. Urumva ko harimo ibibanza bitatu, ariko kandi ushatse wanakuramo ibibanza bibiri byiza. Iki kibanza rero turakiguhera amafaranga make cyane, wiyubakiremo inzu ushaka. Ushobora kwiyubakiramo, ushobora gukatamo ibibanza bitatu, kubakamo inzu eshatu cyangwa se ukubakamo ama étage nk'aya ngaya. Ushobora kubakamo 4 in 1 harimo inzu enye cyangwa se harimo inzu ebyiri, harimo se esheshatu, byaterwa n'uko ubishaka, kuko iki ni ikibanza cyiza wakata cyangwa se nawe ugakata ibibanza ukuyemo bitatu ukabigurisha. Muzi ko nta kibanza kigurwa munsi ya miliyoni 10 rwose, uko cyaba kingana kose muri uyu mujyi, aho cyaba kiri hariho hose, kuko ni ibibanza byahendutse. Urabona harimo n'ipoto y'amashanyarazi, amazi arahari kandi ni hafi cyane ya kaburimbo y'aha hepfo mu Miduha, ndetse ni no hafi y'umurenge, ni no hafi ya Nyamirambo, ni no hafi y'umujyi muri makeya. Ni ikibanza rero kiri ku muhanda, ikibanza kiri ku muhanda nk'uko mubibona. Uyu ni umuhanda, kugira ngo murabona n'abaturanyi barimo bubaka, ko bari kubaka amazu meza, ari karitsiye nziza. Ikibanza murakibona ko ari ikibanza kinini cyane, kinini cyane kiri ku muhanda. Iki kibanza rero reka twe kubicisha amatsiko, tubabwire igiciro cyacyo, ko iki kibanza amafaranga dushakamo ni amafaranga make cyane. Cyose cyose cyose, nk'uko kirimo ibibanza bitatu nk'uko nabibabwiye, turashaka miliyoni 25 zonyine. Aya ni ya mashuri duhana imbibi. Turashaka miliyoni 25 zonyine ku kibanza gifite metero kare hafi 1000. Miliyoni 25 kandi ziri négociable, dushobora kugabanya. Urabona Rebero hakurya, urabona ko hitegeye Rebero. Ni Rebero mbese iri kwagukira hano, nicyo bivuze. Urabona Rebero, murabona Rebero, murayibona. Murabona n'izi nzu ziri hano bari kubaka muri iyi karitsiye yacu kuri iki kibanza. Murabona ko ari Rebero iri kwaguka iza hano hino. Ngwino rero uprofite wigurire iki kibanza, inzira zikigendwa. Miliyoni 25 kandi rwose turakugabanyiriza, turakugabanyiriza, ni igiciro turumvikana. Ni karibu cyane, ngwino wigurire kino kibanza cyiza, hanyuma rero nawe ukore business cyangwa se wubake inzu y'indoto zawe uturanye n'aba banyemari, bano bakire bandi bo hakurya aha ku Irebero. Ntabwo rero tubicishije amatsiko, ni karibu, turabarindiriye ngo muze mu gisure, hanyuma tukibahe igiciro. Twakibabwiye ko ari miliyoni 25 ziri négociable. Mwakomeza rero gukanda subscribe kuri iyi channel yacu Nzuri Market, mugakomeza no gukora share kugira ngo inshuti n'abavandimwe bagende bareba ibi byiza dukomeza kugenda tubagezaho. Tubahaye ikaze cyane. Mwaduhamagara kuri 0788486797 cyangwa se 0782200123. Si ibyo gusa, muzi ko tubafitiye izindi mbuga nkoranyambaga zirimo Instagram, Facebook page, Twitter ndetse na website, ariko izo mbuga zindi twitwa hose Nzuri Market nk'uko twitwa kuri YouTube. Website yacu ni www.nzuri.rw. Mwanadusanga ku Muhima kuri Yamaha, mu nzu iri muri feruje ya etaje y'amatafari yanditseho Shema House, muri etaje yayo ya nyuma. Niko kandi dukomeza kubarangira, niko kandi mwatuzanira imitungo yanyu tukayishakira abakiriya. Waba ushaka kugura cyangwa kugurisha, nimutugane, cyangwa se mushaka ko tujera ibyanyu, ni karibu cyane, tubahaye ikaze muri Nzuri Market. Nimutugane tubafashe, tubagire inama ku bijyanye n'imitungo itimukanwa, ku bijyanye n'igishushanyo mbonera. Nimutugane tubashakire abakiriya bakodesha imitungo yanyu cyangwa se bayigura. Ni karibu cyane, nimuze mwigurire iki kibanza gihendutse cya miliyoni 25 kugabanya, muri karitsiye nziza nk'iyi ngiyi. Murakoze.